Mwansaidie baba. Mwansaidie baba. Mwansaidie baturage. Wansaidie. Urakoze mama. Ni wowe. Umeze ute? Uri uwahe? Ushyize mu makeya se. Cyari ubunganiriza. Uri uwahe? Uri uwahe? Kwande? Sinibuka izina ariko ndi uwanjye. Ntabwo wibuka nyoko izina se? Nyoko ntawe uzi izina ryiwe? Ngaho. Yewe ndakeka nawe uri umusazi utuzura. Akaraka. Ngo reka reka. Ntuzi so ntuzi nyoko. Ese nkwaye igiceri ndi umusazi? Iki giceri cyisubiranira iki cya senkani umpaye senkani se ndi umusazi? Oya, akira igiceri cyawe. Twari ntacyo. Gihusha igenda mva imbere rero. Bana urwo rusura rwawe imbere yanjye. Wansaidie baba. Mwansaidie. Mwansaidie. Yego, hari igihe imbwa si iyo kwa Karoli. Kwa Karoli, kwa Karoli wa. Iyo mbwa yo kwa Karoli bisize iri kwisabisha. Wansaidie rata. We ntabwo uri muzima. Ongeraho wansaidie. Ariko se waceceka abo cyangwa uri kubeshya? Wansaidie baba. Arababaye, arababaye, arababaye. Wansaidie. Oya, arababaye. Reka nkubwire, uyu muhungu ni uwo kwa Karoli ari kubeshya. Wansaidie baba. Reba nta kaboko afite nyine. Ako sheri wajya ureka. Ni akaboko gusize abatekamutwe ntabwo uzi ko buzuye muri Akaboko Kigali. nta nubwo yabona uko ajya guhinga Yego se. ibijumba. None Yacisha se, akaboko. buriya umuntu agoye 5 wahita ugenda. 5 ndahita mva aha ngaha. Ndava aha ngaha ari uko mwagiye. Hanyuma se no have ejo Uramuha uzajya. nagiye. Nimpava ejo nzagaruka. Ejo uzagaruka. Ashaka kuguha 5. Wibeshye ugahita utaha. uyamuha. Ntazagaruka se. Arababaye reka tumuhe. Arababaye reka nashyikiriye Wareke isenkani wowe. cyangwa ayirebe. Dongiye ni isenkani shyikiriye isenkani cyangwa ayirebe cyangwa tugende. Nujya Umva rata ibyo 5 urabijyanye se. cyangwa cyangwa ngaho kwenyajyana. Urongera kuvuga nawe ngaho ngo wenda yakora. Ako se abakobwa b'iki gihe mwabaye mute? Bakobwa ubuheta. Wansaidie baba. Sheri, wahise. Wansaidie. Mbega iki? Uribeshya ukamuha andi mafaranga birabura. Wansaidie basi. Yesu Kristo. Wansaidie basi. Bebe rero. Dore rero Wansaidie. nabigukora. Sinakubwiye ngo afite akaboko. Wansaidie. Umuhungu ni uwo kwa Karoli ndamuzi. Ngandebe. Wabuze iki? Wansaidie basi. Wagiye Wowe uraza guhinga. gukinisha abantu ngo bagusayidire nasoni. Basi nyisaidire. Mani nta bwenge ugira. Saidira basi. Ufite amaboko n'amaguru. Ufite ikihe kibazo? Utanzamura Niba isuka umusangira ngendo yaragiye Niba. kunyifashiriza none ko ari kugufasha waragize ikibazo. tugatsindwa n'Imana. Wowe muraza kubeshya abantu ngo mwavunitse amaboko n'amaguru nasoni. Wamabyiwe mve imbere. Nayo naguhaye reka nyajyane. Mereza Wa, nta mafaranga wampaye se? Mereza Nta mafaranga amafaranga wampaye. yanjye. Wa, nta mafaranga wampaye. Nta soni.